yari afite abana batatu. Hanyuma umusazi agahora aza kubyina iwe aririmba ngo ukora neza wikorera, wakora neza ukaba wikorera. Noneho umubyeyi yumva biramubangamiye, biramugoye cyane muri we. Aragenda agura ibintu bimeze nk'amabenya cyangwa se amandazi atatu, arangije ashyiraho uburozi tu. Maze gushyiraho uburozi arazana ahereza umusazi kugira ngo apfe. Maze guhereza umusazi, umubyeyi navuga ati uko bese kose ubwo umusazi yari buze kuza kubirya arigendera. Umusazi akomeza afite amandazi abyina avuga ngo ukora neza wikorera, wakora nabi nabwo ukaba wikorera. Hanyuma umubyeyi amaze kuyiramo, umusazi afata amandazi atatu ahereza abana be, akomeza arimo ngo ukora neza wikorera, wakora nabi nabwo ugakora nabi wikorera. Bana nimugoroba baje gushyingura. Umusazi akomeza arimo ngo ukora neza wikorera, wakora nabi nabwo ukaba wikorera. Rero bitweka ko mu isi ikintu cyose kigira. Amen. Nitwa Nshya Aimable, mbarizwa hariya Kacyiru Gihomba. Nifuje ko tuganira ijambo ry'Imana minota itarambiranye. Tuganira ku ijambo ryitwa igihe, ariko rizagira ishobora kugira siri nyinshi cyangwa se zikaba nkeya. Imbere ya byose reka tubanze dusenga. Imana turagushima kugira neza, ushoboye byose, ntawarogoye imigambi yawe mu isi no mu ijuru. Turagusaba ngo dushyikire mu ijambo ryawe tugiye kumva, kugira abo rifasha, kandi mu gihe nk'iki ngiki turagusaba ngo uduhe imbaraga, ubwenge no kukumenya mu izina rya Yesu. Amen. Turavuga ku ijambo ryitwa igihe rero. Ibintu byose umuntu akora mu isi abikora kubera yuko afite igihe. Umubwiriza igice cya 3 umurongo wa mbere kugera ku murongo w'9. Ijambo ry'Imana twaga mubwiriza yuko ikintu cyose cyaremwe munsi y'isi kigira igihe cyacyo. Hari igihe cy'imvura, hari igihe cyo kubiba, hakaba n'igihe cyo gusarura. Hari igihe cyo kuvuka, hari n'igihe cyo gusasa. Rero iyo ibintu bimeze bityo, ikintu cyose umuntu akora mu isi cyangwa se gifite ubuzima agikora bitewe nuko afite igihe. Abanga babara igihe bakoresheje isaha, watch. Bakavuga ngo ubu ni saa moya, ni saa 2, saa 3, gutyo bagakomeza kugeza igihe nine n'igihe. Rero hari ibintu bitatu mu buzima bw'umuntu wahuye nacyo cyangwa se nyina ahuye nacyo. Ikintu cya mbere ni intambara. Intambara ishobora kuvana umuntu ahantu yarari akajya ahandi hantu. Muri Bibiliya hari abasuhutse mu gitabo cyo kwa Rusi, bava mu gihugu kimwe bajya mu kindi gihugu kubera intambara. Umuntu akaba atabuze ibyo kurya, akaba atabuze ibyo kunywa, ariko intambara ikamuvana mu gace kamwe ikamujyana mu kandi gace. Ikindi kintu cya kabiri ni inzara. Inzara ishobora gufata umuntu igatuma akora bitakagombye kuba yakora. Inzara igeze ifata igisimba. Hari abantu abize bavuga, abize hari umugani cya bakundaga guca cyase basoma mu bitabo, ni inkuru. Igikona cyari gifite inyama mu kanwa, hanyuma bakame yari ishonje cyane yumva imeze nabi. Hanyuma igikona kiri mu giti hejuru gifite inyama mu kanwa, bakame irabyibonera shonje, ireba uburyo iraza kurya inyama, ibona nta buryo ifite. Ihagarara munsi y'igiti itangira kurimbira igikona, igitakagiza cyane. Bavuga ngo uri mwiza gikona, urasa neza, urakeye. Donc amagambo nk'ayo ngayo asize umunyu wo kugitakagiza. Bidatinze gato cyane igikona cyarasetse, inyama irahubuka yikubita hasi. Bakame yari ifite inzara irayifata ijya kuyirya. Bavuga ngo rero gikona, ntabwo uri mwiza nakubeshya, byatewe n'inzara nari nifitiye muri njye, naho ubundi ntabwo izo ufite. Donc inzara rero ifata umuntu wambaye karuvati ari umuntu w'umugabo, ikamubyinisha kubera ko nyine n'inzara. Donc rero inzara ishobora gufata umuntu agakora bitakomeye kuba agira gute akora, bitewe n'igihe ahagazemo. Ikintu cya gatatu ni urukundo. Aho ruri ni byiza, ariko aho rutaraba bavuga ko ijoro muri baro wariraye, kubera yuko ibiberamo n'ibintu birebire cyane kandi n'ibintu bigari cyane. Hari inkuru y'umubyeyi umwe yari afite abana batatu. Hanyuma umusazi agahora aza kubyina iwe aririmba ngo ukora neza wikorera, wakora nabwo ukaba wikorera. Noneho umubyeyi yumva biramubangamiye, biramugoye cyane muri we. Aragenda agura ibintu bimeze nk'amabenya cyangwa se amandazi atatu, arangije ashyiraho uburozi tu. Maze gushyiraho uburozi arazana ahereza umusazi kugira ngo apfe. Maze guhereza umusazi, umubyeyi navuga ati uko bese kose ubwo umusazi yari buze kuza kubirya arigendera. Umusazi akomeza afite amandazi abyina avuga ngo ukora neza wikorera, wakora nabi nabwo ukaba wikorera. Hanyuma umubyeyi amaze kuyiramo, umusazi afata amandazi atatu ahereza abana be, akomeza arimo ngo ukora neza wikorera, wakora nabi nabwo ugakora nabi wikorera. Bana nimugoroba baje gushyingura. Umusazi akomeza arimo ngo ukora neza wikorera, wakora nabi nabwo ukaba wikorera.
rero bitweka ko mu isi ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Ibyo ukora uyu munsi wa none ezita uzazibona ejo n'ejo bundi. Niba wabibye urukundo uzasarura urukundo, niba wabibye ikintu kibi uzasarura ikintu kibi. Rero Yesu yavuze ngo mureke urukungu rukurane n'amasaka, nimara gukura bizisobanura. Rero ndagira ngo mbabwire we unyumva nawe uri kunkundikira, ikiba uyu munsi ejo nicyo uzasarura. Nubibi byiza uzasarura ibyiza. Ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakisha gukora ibyiza badacogora. Uko n'ukuri ku ijambo ry'Imana. Turi ku ijambo ryitwa igihe. Igihe kirihuta cyane kurusha indege, kandi igihe cyihuta cyane kurusha n'umuyaga. Igihe nta kintu wabona ukigura, kuko igihe kizo ngo igihe kiba kirarangiye, kiba kirangiye. Igihe rero niyo mezire abakozi bakora mu isi, ngo ufite nuko wakoze amasangana gutya turaguhemba bingana gutya. Rero turi mu isi iyi Imana duhaye igihe, reka tugikoreshe neza. Niba umuhinzi ajya guha ngo saa 7 cyangwa saa 8 ndambonye umubwiriza, akiha ayo masaha agafata icyo gihe. Rero Imana mu gihe guhaye nawe ugikoreshe neza, ugire neza abantu, ukora ibyo yakomeje gukora mu gihe cyawe. Amen. Hanyuma ikindi, Yesu yaraje, hari igihe cyabayeho. Yesu aza mu isi, yitangira abantu, apfira njyewe nawe, akiza abantu, agirira abantu neza. Ikindi gihe kizagira rero Yesu yongere agaruke, aje gutwara itorero. Icyo gihe kizabaho kuri buri muntu wese apresente ibyo yakoze akiri mu isi. Yesu wowe wakoze iki uzahemberwa iki? Niba ari ibyiza witegure kuzabihemberwa, niba ari bibi kandi nabyo witegure ko uzabihemberwa. Igihe cyaje kandi kirasohoye, umuntu wese ibyo yabibye aba ari cyo azasarura. Reka nsoze mbasenge. Mana turagushima yuko twumvishije ijambo ryawe, udeye kuba mu buryo bwiza, udeye kwera amazi, udeye kuba maso mu gihe nk'iki ngiki, udeye kumenya igihe cyacu, utwigishe kandi ubane natwe kurusha mbere. Nta bari twebwe mu gihe gisa n'iki ngiki, ahubwo abari wowe Mana. Ufasha ababyeyi, ufasha abasore, ufasha inkumi n'urubyiruko, umuntu wese uko ukeneye mu gihe nk'iki ngiki, reka kuyongera kubona. None byarambwiye ngo iyo urambuye ikiganza cyawe haza kwifuza kwibiri mu isi byose. Natwe turasanga turambura ikiganza mu izina rya Yesu. Amen.